amakuru y'ibiyaga bigari tuyahere mu rwanda nsabaimana karikisita uzwi ku izina rya sankara arasaba urukiko rukuru rurimo buri kuzaca inkoni zamba ku bihano yasabiwe n'ubushinjacyaha birimo gufungwa burundu asumpte Kaboyi yaduteguriye iyi nkuru mu iburanisho ryo kuri uyu gatatu urukiko rukuru mu rugereko ruburanisha ibyampuza mpuzamahanga n'ibyambukiranya imbibirwa hay umwanya abaregwa kugira ngo bagire icyo bavuga ku bihano basabwe n'ubushinja n'ubushinjacyaha ndetse n'indi shyiza asabwe n'abagizweho ingaruka n'ibitero by'umutwe wa eferene urwanya ubutegetsi buriho mu rwanda mu bari kwisonga harimo nsaba imana karisite ubushinjacyaha bwasabiwe gufungwa imyaka 25 asobanura ku byavuzwe n'ubushinja n'ubushinjacyaha ko yemeye ibyaharegwa ariko hakaba hari bimwe atemera birimo mu mutwe ngabo zitemewe n'icyaha cy'iterabwoba ku nyungu za politike bwanansaba imana yabwire urukiko ko atemera icyaha cyo gushinga umutwe w'ingabo wa frn yifashishije ikiganiro leta onorayinari hamada habimana yagiranye na shene ya yutube ya radiyo ubwiyunge ya seneride aho agaragaza ko ku mutwe w'abarwanyi wa efereni utashinzwe na merisede kuko washinzwe merisede y'umunyapolitike paul rusesaba itaravuka yakomeje asobanurira urukiko ko yinjiye muri efereni ariko akatigeza agira uruhare rwo kuyishinga kuko yari isanzwe iriho saba imana yagarutse cyane ku cyo yise guhindura imyito z'icyaharegwa n'ubushinjacyaha birimo n'icyaha cy'ubwicanyi aho yavuze ko ubwicanyi aregwa bwakozwe n'abasirikare ba efrne yemera uruhare rwe nk'umufatanyabikorwa ari umuvugizi wa frn ndetse akaba na visi perezida wa mrsd yabwire urukiko k'ubushinjacyaha bwamufashe nka gatozi kuri iki cyaha kandi we atarigeze agira umuturage yica wungania sankara mtre moyize nkundabarashi yasobanuye ko umuntu atanirwe icyaha cyabereye aho atarari mugihcyabaga sobauyekoubwicanyi bwakorewe muri nyarugurubwabayeuwo yunganira ari mu birwa bya komo nkuko byavuzwe n'ubushinjacyaha ko ariho bwamukuye barirwa muri miliyari ebyiri wunganira nsaba imana yabwiye urukiko ko hari ibirego byatanzwe n'abaregera indishyi bimwe bidakwiye kwakirwa kuko ba nyirabyo batatanze amagarama umunyamategeko nkunda barashi yavuze ko ibyasobanuriwe n'ababunganira ko ari abakene batabona amafaranga y'amagarama ko byagomba gutangirwa ibimenyetso uyu mwunganizi wansaba imana yongeyeho ko ibyo abaregera indishyi basaba batabashije kubi, kubitangira ibimenyetso gusibye kugaragaza urutonde rw'ibyo babuze akumvikanisha ko bagombaga kugaragariza urukiko ibimenyetso kubi, kugaraga byerekana ko ibyo babuze byari ibyabokoko metre nkundabaashe moyize nwunganira nsaba imana kariste yasabye urukiko ko rwazahanisha umukiriya we igifungo kiri hagati y'imyaka itanu n'icumi 10. imana kariste asuza yabwira urukiko ko yongera gusaba imbabazi abanyarwanda abagizweho ingaruka n'ibitero byinyuranye bya efrne ndetse n'umukuru w'igihugu yabwiye urukiko k'ubuzima bwe buri mu biganza byarwo arusaba kuzaca inkona izamba ubwo bazaba bamukatira undi wagize icyo avuga ku bihano yasabiwe n'ubushinjacyaha ni hemana wasabiwe gufungwa imyaka makumyabiri we yasabye urukiko kutemera ubusabe bw'ubushinjacyaha urubanza ruzakomeza kuri uyu wa kane abaregwa bandi bakomeza gutanga ibisobanuro ku bihano basabiwe n'ubushinjacyaha asumpte akaboyi ijuriya amerika i kigali asumutangura urakoze noneho tujye mu burundi naho mu rwego rw'ubucamanza nk'uko mubizi urukiko rw'ubujurire rwagabanyirije cyane imirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu jama rukuki igihano cyo gufungwa cy'imyaka mirongo itatu n'ibiri rugekira ku mwaka umwe gusa mugenzi wacu venise Nshimiyimana ukorera mu biro by'ijwi rya amerika i london mu bwongereza

none kuba kiriya icyaha cyo gushaka kwigomeka ku butegetsi icyagumyeho cyo byo mwabyakiriye muti ngo twebwe turaba nk'aho atabi byemezo batanze abari bamushengeje twebwe tuvuga tuti kumbure twebwe turaba ahantu nini turaba igihano bamukiriye iki cyo cyaha nacyo ni kita atabyemezo bagitangiye twe turashima ingingo ntarengwa yafashe none ko yari amaze imyaka ine muri gereza akaba yakatiwe umwaka umwe nihaza azaba ibihumbi mirongo itanu by'amafaranga y'amarundi azafungurwa ryari twebwe turindiyeko binyishyuye ngingo turibaza yuko kuko yafunzwe nk'uko bibuze funguye igihe kirekire turazi cyo wamukatiye turibaza yuko mate uko bivuga baca baraba igihe yari amaze mu gihe igihano yaronse akiriye adahwa urubanza rucitse hari igihano gito bw'iriya nigeria yari amaze afunzwe aho bacara mu rekura turize yuko baducara mu rekura rero niyo yamenyeshwe turi kubona turabona yuko mushyize amahanga udashobora kubunguza iyo ngingo metero iri defonse cungera ndagushinnye cyane ku bw'aka kanya wahaye ijwi ry'amerika murakoze ntankwi dezire hatujyimana urakoze dusubire mu rwanda abamotari batwara abagenzi bishyura bo mu karere ka rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u rwanda bavuga ko amafaranga y'ubwishingizi bwa moto ari menshi cyane barasaba kugabanyirizwa kubera ko muri iki gihe cya virusi ya korona badashobora kwinjiza amafaranga ahagije inkuru irambuye tuyibaze mugenzi wacu jean batiste ndabananiye ishyuye hafi magana abiri muri uyu mwaka ushyize ni nishyuye mirongo itandatu na ni nk'uyu muvandimwe nani twese tuvunitse ijana na mirongo ikenda umwaka ushize wari wishyura mirongo itandatu na bitatu magana atandatu gutyo uri kwishyura asiranse ya ibihumbi magana abiri na mirongo ine abo ni bamwe muri abo bamotari bagaragaje ko amafaranga y'ubwishingizi bwa za muto yikubye inshuro zirenga ebyiri mu gihe kidakika n’umwaka aba bamotari bavuga ko ayo mafaranga akabije kuba menshi harimo intera ndende cyane kandi amikorere y'igihe cya none ari makeya n'imikorere ari mikeya mwishyuraga amafaranga ibihumbi mirongo inani na bitanu ubu ngubu bari kutunaniza ubaye kuduca amafaranga ibihumbi magana abiri kuri moto iri hejuru y'imyaka itanu umwe muri abo bamotari avuze ko imikorere yabo nk'abamotari yabaye mibi abo twegeye nabo barashimangira iyo ngingo bakongeraho ko abamotari bakwiye kugabanyirizwa amafaranga y'ubwishingizi bemeza ko imikorere yabo yabangamiwe bikomeye n'icyorezo cya virusi ya korona kubu noneho byongeye gusubira urudubi bitewe na gahunda yaguma mu karere no kuba bageze mu ngo zabo ku isaha ya samoya z'ijoro kaba kagizwe n'abava hirya no hino none ubu nababa mu karere gusa amafaranga ntayo numba babigira ibihumbi wenda ijana na mirongo itanu ndetse nanditse kubaka mirongo itandatu na bibiri byibura bakagera nka mirongo irindwi cyangwa se mirongo inani aba bamotari bavuga ko ntibakomeza kwaka ubwo bwishingizi bungana gutyo bizarangira akazi kabo gahagaze ku munsi nakuyemo esanse nakuyemo begabidekwase zose abaye menshi ntashobora kurenga ibihumbi bibiri na tanu ngaho kubaka ibihumbi bibiri na magana atanu ukube n'iminsi mirongo itatu y'ukwezi urumva ari amafaranga ngari niba ari mirongo irindwi na bitanu yinjije mu kwezi nkaba nzabazwa ibihumbi ijana na mirongo itandatu na bitandatu na magana arindwi na makumyabiri usanga nta mutare ushobora kuzishyura iya asuranse y'ayo mafaranga nubajya mu muhanda udafite asuranse cyane nange ndi mu bantu bagenda vuba cyane ahubwo basezerera ikimotari kuko niba ukoze akazi nta kumarira abamotari muri rusange batekereza ko ikompanyi y'ubwishingizi radiante igamije inyungu z'umurengera ku bamotari kuko bavuga ko ari i kompanyi yyegukanya isoko ry'abamotari uyu ni umwe muri bo

z'abamotari ko ariyo mpamvu andi makompanyi adashishikazwa n'ubwishingizi bwa za moto ko ariyo mpamvu nayo yabuzamuye kandi ko nubwo ayo mafaranga y'ubwishingizi akiri make cyane uyu ni Solange muteteri ushinzwe ibijyanye n'impanuka muri radiyanti n'igiciro twashyizeho ntabwo twavuga ngo kirahangije kugira ngo kibashe kuba twabasha kwishyura impanuka abamotari bakora nka moto nshyashya iri ku bihumbi ijana mirongo itanu n'umunani yagombye kugeza ku bihumbi nibura magana atatu turi kuri magana atatu mirongo itandatu ku ijana ni ibihumbi byarabaye umurengera birenga n'urwego rw'ijana ku ijana rwose ikomga umuntu ku buryo tumwishyura miliyoni mirongo icyenda miliyoni mirongo ine turabafite abo muri iyi minsi turi kwishyura miliyoni mirongo ine mirongo itatu n'ikenda makumyabiri n'umunani muteteli yongeyeho ko kuva mu mwaka wa 2019 kugeza mu kwa kane uyu mwaka iyi sosiyete ifite kuri ubu bwishingizi bwa za moto zirenga ibihumbi nbtandatu yagize igihombo cya miriyeri eshanu zirenga z'amafaranga y'u rwanda gikomoka ku mpanuka za moto gusa abamotari bo ntibemeranye na Radiant ku byerekeye impanuka kuko bavuga ko mbere bishyuraga amafaranga make kandi n'ubundi impanuka zarabaga mu gihe Radiant yivuga ko impanuka zabaye muri icyo gihe bishyuraga make ari zo zakomeje kubereka ko bakwiye kuzamura igiciro cy'ubwishingizi twamenye ko hari abamotari bananiwe kwishyura ubwo bwishingizi bagatwara moto nta bwishingizi abo bazwi ku izina ry'inyeshyamba nubwo tutamenye umubare wabo jean batiste ndabananiye ijwi y'amerika i rubavu